Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ishimwe n'ikuzo bikuri Allah subhanahu wa ta'ala. Amaho nimigisha bisakari kuri mwacu nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. We nabi we nabasangira ngendo be nabamukurikiye nabazakomeza kumukurikira kugira ku munsi wa nyuma dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abandi bakurikirinwa n'Imana nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muvandimwe muislamu, turagusaba gushyigikira iki gikorwa cy'ubugira neza cyatangijwe n'umwe mu bayisilamu kazi b'abanyempuhwe cyo kugaburira abakene ndetse no kubakura muri zimwe mu ngeso mbi zikorwa kubera inzara. Mu rwego rwo kumushyigikira, akaba yari afite umuterankunga wamwishyuriraga inzu, ubu bikaba byarahagaze, akaba ari kwishyuzwa ideni ry'amezi ane ringana n'ibihumbi 800. Muvandimwe muislamu, ubona ko iki gikorwa kigomba gukomeza, ndagusaba ko tukigira icyacu twese hamwe iyi nzu tugakomeza kuyishyura. Buri wese agize icyo yemeza dushyize hamwe nta cyatunanira, akaba ari twe tuba abaterankunga by'iki gikorwa. Ndasaba Allah kubidushyigikiramo kuko ni bimwe mu bikorwa byiza bizatubera impamba.